Inyuma rero yigeragezwa rya coup d'etat hariya mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Uyu ni umugaba w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka, akazafatanya no kuba umujyanama wihariye mu by'umutekano wa se Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Mu magambo akarishye amaze gutangaza ko nta mbabazi agifitiye abanzi b'igihugu cye, nkuko tugiye gukomeza tubigarukaho nk'ibisanzwe. Ku batakurikiye rero ibijyanye na coup d'etat yageragejwe ubwo Perezida Yoweri Kaguta Museveni yari hano I Kigali, byo mu gusoza iyi nkuru turaza kukureka nabyo ukomeze ubikurikira. Ni umugaba w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka, akaba n'imfura ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni, yatangaje ko nta mbabazi agifitiye abanzi b'igihugu cye. Ibyo rero yabitangaje ubwo bamwe yita abanzi b'igihugu cye batangiye kwitambika mu cyo yise umubano we na se umubyara. Yagize ati "Abashaka kwivanga mu mubano wanjye na data umbyara nzabaha isomo batazapfa bibagiwe mu buzima bwabo bwose." Umwaka ushize hari mu kwezi kwa Nzeri ubwo nabwo yari umujyanama wa se mu by'intambara, yongeye kubikomozaho ubwo yahakanaga ibihuha byari bikomeje kuvugwaho ngo we na se ntibajya bumvikana. Icyo gihe yavuze ati "Nkomeje kumva ibihuha by'abanzi b'igihugu babeshya ko babeshya ku manywa y'ihangu abaturage ngo hagati yanjye na papa umbyara ngo nta bwumvikane buharangwa. Ndashaka kubumvisha ko hagati yanjye na papa nta tandukaniro ryigeze ribaho ndetse nta nubwo bizigera bibaho." Ni ku rundi ruhande Perezida Yoweri Kaguta Museveni we akavuga ko ugiriye nabi umwe wo mu muryango we akora uko ashoboye mu kumuhorera. Yagize ati "Twe rero mu muco wacu iyo ugiriye nabi umubyeyi ni ngombwa ko uwo mu muryango we amuhorera. Ubwo rero nanjye uwangirira nabi wese umwana wanjye yampora." Yakomeje agira ati "Izina Muhoozi risobanura uguhorera, ati bisobanura guhorera abagiriwe nabi kuko twese abanyankore. Iyo udututse umuntu nta kindi kigomba gukurikira atari intambara." Agaruka ku bavuga ko arimo gutegurira umuhungu we kuyobora Uganda, Perezida Yoweri Kaguta Museveni akaba asanga ari uburenganzira bwa buri mubyeyi wese gutegurira hazaza h'umwana we, kandi ko itegeko nshinga ritanga uburenganzira bungana kuri buri wese ushaka kuyobora igihugu mu gihe yujuje ibisabwa. Hagati aho mu gihugu cya Uganda haherutse gutegurwa coup d'etat, nk'uko bikomeje kugarukwaho n'ibitangazamakuru bya Uganda, nabyo komeza ubikurikira muri iyi nkuru naguteguriye ku munsi w'ejo. Ni tariki ya 23 Kamena uyu mwaka turimo w'2022, nibwo Perezida Yoweri Kaguta Museveni yari hano mu mujyi wa Kigali, ni umurwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda, yitabiriye inama y'abakuru b'ibihugu ndetse na za guverinoma w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza, ni umuryango uzwi nka Commonwealth. Uyu muryango rero wari wateraniye hano mu mujyi wa Kigali, byabaye ngombwa ko na Perezida Yoweri Kaguta Museveni yitabira iyi nama karundura. Ni inama rero yitabiriye anyuze ku mupaka wa Gatuna cyangwa se Katuna, ndetse nk'uko twabagejejeho amashusho yabicaga bigacika, yishimiwe cyane n'abaturage b'igihugu cy'u Rwanda, ibyanatumye abashimira byimazeyo kubw'urukundo bamweretse. Nubwo ari hano mu gihugu cy'u Rwanda rero mu gihugu cye by'umwihariko mu gisirikare byari byakomeye ndetse byari byadogereye, dore ko hategurwaga coup d'etat karundura yo guhita bamuvana ku butegetsi. Ibyatumye rero anava mu gihugu cy'u Rwanda asubira muri Uganda ikitaraganya n'inama itararangira neza, ariko biba ngombwa ko akoresha inzira y'ubutaka, dore ko hikangwaga ko anyuze mu kirere yagira ku kibuga cya Entebbe akaba yanatabwa muri yombi. Coup d'etat yari yamaze no gutegurwa yahagaritswe ku munota wa nyuma. Amakuru rero agaruka kuri iyi coup d'etat yo akomeje kwisukiranya mu bitangazamakuru umunota ku wundi,
Nubwo ngubwo rero hasutse andi makuru agaruka ku cyo General Kayine Rugaba yakoze ubwo muri UPDF hatangwaga impuruza Museveni adahari. Si Museveni wenyine utaruri ku rugo kuko n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda nawe ntabwo yari mu gihugu. Yari mu gihugu cy'abaturanyi cya Kenya. Niyo makuru tugiye gukomeza rero turebera hamwe gatanu kuri gatanu. Ni ku mugoroba wa tariki ya 23 Kamena 2022 ubwo Perezida Yoweri Kaguta Museveni yari hano mu gihugu cy'u Rwanda. Umugaba mukuru wungirije w'ingabo za Uganda UPDF Lieutenant General Peter Elweru yahaye impuruza abasirikare bose abasaba kuba maso. Ibinyamakuru byo muri Uganda bikomeje kwandika ko icyo gihe Peter Elweru ngo yahamagaye abasirikare bakuru bose ngo yifashishije icyombo maze ngabaha amategeko bagomba guhita bakurikiza ako kanya kuko ngo yari yamaze kumenya amakuru ko coup d'etat yamaze gutegurwa ndetse ko igiye gukorwa mu masaha make cyane. Ni impuruza yatanze mu gihe kandi umugaba mukuru General Wilson Mbandi yari amaze iminsi muri Kenya aho yari yaragiye mu nama y'imyiteguro yo kohereza ingabo z'akarere ka Afrika y'Iburasirazuba EAC mu Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Daily Monitor ni ikinyamakuru cyara mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda cyakurikiranye iyi nkuru kuva muri uwo mugoroba. Isobanura ko ubwo Generali Elweru yari amaze gutanga iyi mpuruza yo ku rwego rwa mbere umugaba w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka akaba n'umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni Lieutenant General Muhoozi Kayine Rugaba nawe ngo yahamagaye ako kanya ikitaraganya abasirikare bose ayoboye maze abaha ubutumwa butandukanye n'ubwabanje. Nkuko Generali Elweru yari yabigenje ngo Generali Kayine Rugaba nawe yahamagaye abasirikare maze ngo babwirwa ibijyanye n'ikibazo gikomeye cyane ndetse ngo bategekwa ako kanya kuguma mu birindiro byabo ndetse n'abasirikare bakuru bose ngo bakaguma mu kazi kabo. Generali Kayine Rugaba nawe ngo yahamagaye abasirikare barwanira ku butaka akoresheje icyomba ako kanya. Iki kinyamakuru kirasobanura ko Perezida Museveni nawe ngo ako kanya yamenye iby'iyi mpuruza yo kunyuranya ku basirikare bakuru maze nawe akoresheje icyombo ako kanya atumiza Generali Mbandi Elweru Kayine Rugaba hamwe n'abandi basirikare bakuru muri UPDF. Perezida Museveni wasubiye muri Uganda tariki ya 25 ikitaraganya kuri iki cyumweru yasuye abasirikare bakorera muri brigade ya 141 ku cyicaro cya Irenga kiri mu karere ka Ntungamo. Generali Mbandi Elweru ndetse na Kayine Rugaba abo bose bari bahari. Bikavugwa ko uyu mukuru w'igihugu akomeza gusura abasirikare bose bari muri za brigade zitandukanye ni mu gihe rubanda nabo bategereje kumenya impamvu y'ibi byose ndetse n'iyi muruza. Ni mu gukomeza gushakisha mu bitangazamakuru binyuranye yaba byandikira hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibitangazamakuru binyuranye byandikirwa hariya mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Rwanda Update twaje kubona inkuru ivuga ko Museveni yarimo ategurirwa coup d'etat karundura ubwo rero yari hano mu mujyi wa Kigali hanyuma Generali Elweru aza kwitambika arahagoboka ariko ngo ibintu byari byamaze kurangira. Na makuru avuga ko ubwo Perezida Museveni yari hano mu gihugu cy'u Rwanda yitabiriye inama y'abakuru b'ibihugu bivuga icyongereza CHOGAMO umwe mu basirikare bakuru yizera yaramutabaye maze aburizamo iyo coup d'etat karundura yari yamaze gutegurwa. Byari bigiye kumugendekera nk'uko byigeze kugenda tariki ya 25 Mutarama mwaka 1971 ubwo Dr. Apollo Milton Obote wayoboraga Uganda yari yitabiriye CHOGAMO yabereye muri Singapore. Umusirikare mukuru mu ngabo ze witwa Idi Amin ako kanya yaje guhita amuhirika. Umwuka wa politiki n'uwa gisirikare wari muri Uganda muri kiriya gihe urasa neza n'umwuka uriyo muri iki gihe.
Hari ikinyamakuru cyo muri Uganda kiba gifite amakuru yihariye arimo nayiperereza cyo kiravuga ko muri icyo gihe ibintu ngo byari bitifashe neza ndetse na maginga ya ibintu ntabwo byifashe neza mu ngabo z'iki gihugu cya Uganda zizwi nka UPDF. Abashakaga guhirika Museveni bari barabirahiriye ndetse babibariye neza kubera ko bashakaga kubikora mu gihe n'umugaba w'ingabo za Uganda General Wilson Mbandi yari mu ruzinduko rw'akazi mu gihugu cya Kenya. Umwungirije witwa Lieutenant General Peter Irwelu yamenye iby'uko hari abashakaga gukora iriya coup d'etat bitwaje ko Museveni na Mbandi uyu n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda batari mu gihugu, hanyuma afata ingamba zaburijemo kiriya gikorwa. General Irwelu yategetse abasirikare bakuru bose ubwo barimo na General Muhoozi kubwira abo bayobora ko guhera kuwa gatatu tariki ya 22 Kamena 2022 ko bagomba kuguma mu bigo byabo buri wese mu kazi ke kugeza mu gihe cyagenwe. Iri bwiriza ryategekaga ko nta musirikare mukuru ugomba kuva mu kigo cye kugeza ibintu bisubiye mu buryo. General Mbandi yari mu ruzinduko muri Kenya mu nama y'abagaba b'ingabo bari bagiye kuganira ku kibazo cya M23 imaze iminsi yarabijije icyokere ubutegetsi bw'ikinjasa. Umusirikare mukuru General Peter Irwelu ni umusirikare mukuru wiyemeje kuba indahemuka ku butegetsi bwa Museveni icyo byamusaba cyose. Yitambitse iki uyu mwanzuro ndetse n'iki gikorwa cyari cyamaze neza gutegurwa ndetse kigiye gushyirwa mu bikorwa. Aherutse gukoresha imbaraga ahabwa n'itegeko ndetse n'ipeti rye yahawe na Perezida Museveni kugira ngo aburizemo ibisa n'ibyigeze kwa mwaka w'1971 ubwo Perezida Milton Obote yakorerwaga coup d'etat. Amakuru kuri ubu akomeje kuvugwa, Perezida Museveni ngo yaje no kubona nyuma ya kiriya gikorwa cyaburijwemo niyo yatumye rero ataha ikitaraganya ndetse anyura inzira y'ubutaka, dore ko hari n'ubwoba ko anyuze mu nzira y'ikirere ibintu bishobora kutamugendekera neza. Yahise atumiza ako kanya abagize inama nkuru ya gisirikare kugira ngo bamusobanurire iby'iyo nkuru. Amakuru dukesha bamwe mu bazi ibikorwa by'iperereza rya Uganda akemeza ko hari abasirikare bari barigeze kubwira Museveni ko byaba byiza akurikiranye iby'uko hari abasirikare bashaka kumwigumuraho. Ni mu buryo busa neza neza nk'uko byagenze mu minsi mike ishize mu mwaka w'1971 Obote ngo yari yaraburiwe ko hari abitegura kumuhirika, ariko ngasanga ibyo bitamubuza kujya mu nama ya cogamo. Kujyayo kwe niko kwatumye Entebbe habaye igikorwa kidasanzwe ndetse n'intebe yicaragaho ako kanya yicarwaho n'undi. Nyuma yo kumuhirika, abasirikare bahise bafunga ikibuga cy'indege cya Entebbe kugira ngo indege ye niza kugwa ku kibuga cy'indege ahita atabwa muri yombi. Ibifaru nabyo byatangiye kuzenguruka mu mihanda y'i Kampala, gusa hari amasasu make yumvikanye hafi y'ikigo kigisha abapolisi. Bidatinze abasirikare bashyigikiye Milton Obote baje kuganzwa, Idi Amin ako kanya nawe ahita afata ubutegetsi atyo. Ibyo rero ibyari bigiye kuba kuri Perezida Museveni mu minsi mike cyane ishize, Peter Irwelu akabikoma mu nkokora. Maginga ya amakuru akomeje kujya mu bitangazamakuru akavuga ko abasirikare benshi bashobora kuba batangiye gutabwa muri yombi nubwo bitari byemezwa na rumwe mu ruhande bireba. Hongiye kandi kumenyekana amakuru y'icyo General Kayine Rugaba yakoze ubwo muri UPDF hatangwaga impuruza Museveni adahari. Icyo yakoze nta kindi nuko ako kanya yahise ahamagara abasirikare bose akuriye abaha amabwiriza, ariko nanone ngatandukanye nayo bari bahawe n'uwungirije umugaba mukuru w'ingabo za Uganda UPDF Lieutenant General Peter Irwelu. Ibyatumye Museveni nawe ako kanya ikitaraganya ahamagara General Muhoozi Kayine Rugaba. Gaye nguko rero
bw'ibyo ibikomeje kuvugirwa mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda kirango ejo bundi ubwo Museveni ari mu Rwanda hari amakuru yatangiye kugenda acicikana mu bitangazamakuru ko ngo abasirikare bose bahamagajwe ikitaraganya kubera ngo umwuka mubi uri gututumba mu gisirikare cya Uganda gusa umwuka mubi ntabwo wavuzwe ndetse nta na byinshi byatangajwe ku bijyanye n'ayo makuru igihari ndetse cyamaze kumenyekana nuko ari kudeta yarimo itegurwa ndetse igiye gushyirwa mu bikorwa.